Bakristo bavandimwe, Kristo yeza kuzwe. Turi ku cyumweru cya 20 gisanzwe umwaka A. Amasomo matagatifu tuzirikana kuri uyu munsi. Isomo rya mbere turasanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 56, umurongo wa mbere n'umurongo wa 6 kugeza kwa 7. Zaburi ni ya 66. Isomo rya kabiri turisanga mu ibaruwa Pawulo umutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 11, umurongo wa 13 kugeza kwa 15, umurongo wa 29 kugeza kwa 32. Ivanjiri ni ya Matayo, umutwe wa 15, umurongo wa 21 kugeza kwa 28. Dushimira Imana iduhaye uyu mwanya kugira ngo tuyisenge, tuyishimire, tuyitaramire kandi tuyisabe ibyo dukeneye. Tunasabira isi yose kugira ngo Imana idukize icyorezo cya coronavirus. Mu isomo rya mbere twumvise kuri uyu munsi mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, twibukiranye ko ari igice cya 3 cy'igitabo cya Izayi dutangiye, kuko Izayi igitabo cye kigizwe n'ibice 3. Igice cya mbere kidutekerereza ibyerekeye umuhanuzi Izayi n'igihe yabayeho. Izayi ubwo adutekerereza ukuntu Imana yamutoreye kuba umuhanuzi wayo. Iburirwa rya Yeruzalemu na Yuda ni intangiriro y'ubuhanuzi bwe. Banze kwisubiraho, ingoro y'Imana irasenywa, n'abamaherezo bajyanwa bunyago. Igice cya kabiri cy'iki gitabo kitubwira ibyabaye nyuma y'imyaka irenga 100 Izayi umuhanuzi apfuye. Batubwira impanuro zimenyesha ko abajyanywe bunyago bazagaruka. Ni humure rya Isiraheli. Igice cya 3 cy'iki gitabo kitubwira impanuro za nyuma y'itahuka ry'abari bajyanywe bunyago i Babiloni. Nyuma y'uko Sirusi amaze kuyemerera gutaha, ubwo yari amaze gutsinda Abanyababiloni, Izayi arongera kutwibutsa iby'Uhoraho avuga ati: nimuharanire ubutungane, mukurikize ubutabera. Ubwo butabera butandukanye n'ubw'iyisi. Ubw'iyisi iyo umuntu agushoye mu rubanza ukamutsinda, ushimishwa n'uko bamuca amafaranga cyangwa se bakamufunga cyangwa n'ibindi bantu bashobora kumuha. Ariko ubutabera bw'Imana si uko buteye. Ubutabera bw'Imana buraruhije, kuko budusaba kugirira imbabazi ndetse n'abaducumuyeho, akarya sengesho rya Dawuri mu ijuru. Iyo wabariye uwagucumuyeho, uba witeguye ko abenshi bazaguseka bakagukwena ngo uri ikigwari, uri igicucu n'ibindi byinshi ushobora gutukwa. Ngo ubwo ubutungane Nyagasani adusaba. Iki gice kigizwe n'impanuro zigenewe gukomeza abashidikanya mu kwemera kwabo, kuko mu itahuka ryabo bitaboroheye, kuko abemera Uhoraho bari mbarwa hagati y'abo basanze bogeza imico y'abanyamahanga. Kugarura abantu mu kwemera, ewe, byabaye urugamba rukomeye. Niyo mpamvu bagombaga gukora cyane kugira ngo bagarure abantu mu kwemera. Mu isomo rya kabiri Pawulo mutagatifu aratwereka umukiro w'Imana ko utarobanura amoko y'abantu. Umukiro Kristo azana
yawukwije abantu bose. Umukristo ntatunga Kristo mu bwikanyi ze, ahubwo aramwamamaza akamumenyesha bagenzi be. Evangeli y'uyu munsi turasangamo inyigisho ebyiri, duhitemo iyo dukunze. Hari inyigisho yerekeye amasengesho. Evangeli duha urugero rw'umugore w'umupagani utakira Yezu ngo akize umwana we. Yezu atoza uwo mubyeyi umutima wo gusaba no kwemera. Yezu abimutoza mu magambo akaze ndetse asa n'ibitutsi, amutoza gusaba yicishije bugufi, gusaba atarambirwa nubwo abandi bari barambiwe amagambo ye. Amutoza gusaba no kwemera. Uwo mubyeyi yarabyumvise arabyemera, bigeze aho Yezu atangara cyane ati, yewe wa mugore we, ukwemera kwawe kurakomeye, ndetse bituma akiza umwana we. Igihe dufite umurwayi cyangwa igihe turi mu byago, dukunda kuraguza no guterekera, tugashaka kumenya aho ibi bituruka no kugusha neza uwabiduteye. Uwo mubyeyi twumvise yari azi uwateye umwana we indwara, ati yanegekajwe na roho mbi. Aho guhendahenda za roho mbi, yerukira nyir'ubuzima. Nyir'ubuzima ni Yezu. Urugero rwe rutwigishe ko indwara, ibyago n'urupfu ari abaturanyi. Aho gutabaza abapfuye, twirukire uwazutse ari we nyir'ubuzima, udukiza muri iyi si akazaduha ubugingo budashira. Bavandimwe, ngira igifunguro rya mbere tubahereje dukuye muri iyi vanjiri. Niba ritabahagije, hari irindi riryoshye dukura mu ivanjiri no mu isomo rya mbere. Imana ifite umugambi wo gukiza abantu b'amoko yose muri Kristo. Umukiro w'Imana ntugira urubibi. Uwo mugore yari umukanahanikazi. Ubwo bwoko bwahoze muri Palestina ya kera. Abayisraheli bamaze kwigarurira igihugu babita imbwa z'abanyamahanga. Ngaho rero yumvire uburyo Yezu akiza umwana w'imbwa z'abanyamahanga, ntiyitaye ku rubibi rw'amoko. Mu maso y'Imana nta mukiro ugenewe abazungu kwabo cyangwa abirabura kwabo, ahubwo umukiro wa bose ni umwe. Noneho igituma twishingira imbibi nyinshi mu gihugu cyacu ndetse no muri kiliziya ni iki? Imbibi ni nyinshi twishingira. Hari urubibi rw'amoko n'urw'amaraso ruteranya abazungu n'abirabura, abarabu n'abayahudi ndetse n'abandi. Nubwo tudasa twese, tuva inda imwe, twavuye twese mu biganza bya Rurema. Imana yaturemye tudasa ngo yerekane ubukungahare bwayo n'ububasha bwayo. Twitana abavandimwe. Hariho urubibi rw'amafaranga, ni rwo rutera agasuzuguro, kugirirana ishyari no kugira umutima usa n'ibuye mu bakire n'abakene. Ni rwo rubyutsa imidugararo, intambara, ubujura n'imanza. Urwo rubibi rushuka abana b'Imana ndetse rugashuka n'abandi. Hariho urubibi rw'ubujijuke n'ubujiji, uwiza asuzugura utize. Hariho urubibi rw'abategetsi na rubanda rugufi. Yezu na Kiliziya badutoze kwegerana ngo abize bamurikira abandi, ngo abategetsi bakorere rubanda. Mu maso y'umubyeyi wo mu ijuru nta muhanga, nta muswa, nta mukuru, nta muto, bose ni abana be bakijijwe na Kristo.
hariho urubibi rw'intungane n'abanyabyaha. Intungane ntizisangira n'abanyabyaha, ntibasurana, ntibavugana ngo batandure ingeso z'abandi. Ese ninde udafite inenge? Naho Yezu we yasangiraga n'abanyabyaha. Abitonda basenya urwo rubibi. Imana ntidusaba ibitambo, ahubwo idusaba kubabarirana. Hariho urubibi rw'amadini muri Kiliziya. Ni igisebe cyanze gukira, gishwanyuza Kiliziya, ibihugu n'ingo. Ni Sekibi washinze urwo rubibi. Umwe agasenga ngo isengesho ryawe ntiryafashe, undi ati wowe warayobye. Umwanzi rero yabibye urumamfu mu murimo wa Nyagasani. Dukwiye rero kururandurana n'imizi yarwo. Isi yacu yajanjaguwe n'impamvu nyinshi. Nta n'umwe watugira ubwoko bumwe kereka Yezu. Natwe twagura imitima yacu, dusenye ibidutandukanya, dusangire twese umukiro Dawe uri mu ijuru yaduteguriye. Ni ryo funguro rishobora gutunga roho zacu. Bakristo bavandimwe, tuzirikane ko aya masomo yose tumaze kumva adufitiye akamaro. Nyagasani Yezu nabane namwe. Yeri Padiri idukomeze Providence, ukorera ubutumwa muri paruwasi ya Nemba. Imana ibahe umugisha.